Murakoze nje buriya aya mezi maze muri Rayon amezi atandatu nyagera Rayon Sports ya mbere y'umugisha kuko yatumye nzamura urwego tuma amenyekana ahantu hose gusa nje nk'iby'umugisha kuri njyewe n'ubu ndacyabiserebura kumenyekana byangeje ahantu kure kuko ntabwo nari nzi nk'umuntu warandi ibiki ariko ubu ngubu ndumva ngo ndushaho arandi ibitego nkumva ndishimye nakuvuga ngo ndango byamariye iki ahubwo biracyakimarira murakoze twagize amahirwe tuzamuka mu cyiciro cya mbere kuko tugira ngo turi gukina Peace Cup twahuraga nayo mu cyiciro cya mbere twatsinda wenda ikintu Icegeri yaba yaturushije ntabwo nakubwira ngo ngari ikintu yaturushije nakuvuga ngo experience nayo yaturushije ahubwo ni kuvuga ngo amahirwe bo bagize amahirwe kuturusha gusa icyo nababwira ko batwitege turaje ibikombe byose turabizi ko tuzabitwara kuko tugiye kuzana n'abakinnyi bashyashya bazadufasha bakatwongera imbaraga ikintu nababwira wenda nk'abantu badukurikira nyine nka Rayon Sports bafana Rayon Sports y'abakobwa ndabashimira ku ruhare bagize kuko iyo tutabagira nago wenda twari kubona ibyishimo byinshi cyane ariko ubundi iyo umukinnyi ari mu kibuga akabona nk'umufana amwongerera izindi avantage ariko gusa ndabashimiye nuba tujye mu cya mbere naho bazakomerezaho bazajye baza ari benshi yego nago abantu bavuga ngo icyiciro cya kabiri kiroroshye yego nago kiba kimeze nk'icya mbere ariko nabwiye ko tujya kugira ngo tugere kuri finali ya Peace Cup nuko twakinye na mukipe yo mu cya mbere twakinye za Kamonyi za Gakenye za Mutunda za Apayeri zose urumva ko nicyo mu cyiciro cya mbere kandi ni yakurikiraga ya Kigali ya mbere ya kabiri ya gatatu gutyo tuje tubishoboye rero ibyo bigitego ngiye bitego natsindaga mu cya kabiri ndabizi ko nyagasana zabimfashamo no mu cya mbere kandi nkazanabigezaho nge n'umuntu wambwiye ngo wakoze nkumva ngo ndamenyekanye cyane bikanera binera kuraje kugira ngo nasubire inyuma batazongera bamvuga ibindi ahubwo nge nshishikara gukora cyane kugira nzongera ibyo mfite kugira bajye bambona ko nkishoboye namwe murakoze.